Kigali mvukamo nizi byanje uru rugendo ndimo ndwana no kuzarusoza narutangiye naroraga umunsi ndakwisi uberi ukwemera kwa rukwanje uguhitamo rukwanya gasani mu batindi nyakujya wawe ni ubwe kuvukira aho umuvumo wari kuri twe amabimbwira babaye cyane agahora kukaragasenga cyaba daimon ibubukene murambona bikomeye gufungura rimwe na rimwe ngo ngenda miga ahubwo ijoro rikagwa nyikomeje impungenge z'umubyengo nuko nari kuzasaza imburagiye ati dore kwikorera ndakumeshaga ukiri muto niwe wankundaga narababaraga akabibona umunsi ancika nanze byose mpinduka igiharamagara kujya ntari nkunze ku gasozi badasaba nanjye usabiriza bati cya gikecuru kigikene noneho cyatanze umwanya ninde wo guhamba ntawabonetse uretse agahungu kenya kamwe n'abakobwa batatu hafi aho munsi y'agati ka setariya kugeza twazitswe n'ababisha nahisemo kwa gushyingura nabyo kubera no kwirabura guhangayika bikomeje ntawe ukira kari urutega nanjye mpanga kubi muri bo ntawakije mama baruswe n'umusaza cyambura namangisha umuturi nawe ntabwo yari yihaye yaratunzwe no kuvuza ubukuyikuyi ati kamwitoreze udukoryo twose two mu mirya aho uzagera hose uzacuranga wishakira icyo kurya bidusiga bo tungana batwereka igihandure mayibobo nawo nzabafatira niswe rwanda rw'ejo bayasinge nabo biga bazaminuza bakarugira paradiso nasubije amerwe mu isaho umunsi nendwa kwisomera kahobe abatungana baririmba francais naho njyewe nibereye umucaruti ruharwa korakora ariko kazi duturikaba amataratara nicaraga hasi amaso nkayafunga ari nko kwishimisha nkabona ibyifuzo by'umutima ndeba pori muri benza atambagira gitware kumenya ko ari ibiroto mwakanura nsanga nabyo ahubwo nicaye imbere y'udukoroboyi curuza amamesaziniya ariko gaheso ko kumanywa nimurisanga abakiriya uyu munsi mfuda ya karite narasumbishaga kakava gusa inyungu yo yari iciriritse gukira kwanjye nabonye biri kure cyane nk'ukwezi ntintakawa nibitseho ahubwo kamuce kaya igisage ndogosha ngo hato nazabikekwaho ingendo ziba nyinshi urwakoma rwo ruravuna Jay Pauly sinyipfuye imburagiye imyaka yangira atose murabizi nyakugera nikagategereza izuba gaheba zarakampara ndiruka ngo nazagwa amaso y'abaseka nta funi nta mujyojyonyo ku munindi babyara n'imwe dore ntibamenye iby'ukwahagira kwanjye na nyiranzake baneze ngo nsasira nkuremo make namutahuye rugikubita ntiwatega inzara tigihomora life narimo ntiyorangize uwo ndi we kanzayire nta gishanga cy'inganda saa saba z'ijoro ngo turabataha santire byakagoma kwisenga underground jacket kuramuka byari kuri kacu sakindi yaje kwibaruka microphone iraboneka twimara agahinda imitima yari yarijimye iracya umugira igira utagira account naho wicyo iyo uhiye akuye ubusamingi ibiguruka birananira imidigi ibiruzuza ndatuza gym birimo mbiyoka pangwa tree badasya ubu n'akagori kamwe kamwe ngende n'agahasi kiryoherwe mpaka geto mu mbere hehe niyangiza ni isomo ku bijwi bisa nabyo ngo famen yicara sagambe ku mivinyo n'inyamaswa Jay Pauly, Tough Gangs, Baby Priscilla, Pastor P, respect my man. Aye.